mukunzi wanjye unyitaho, ntekerezaho wansize, ko wansize mu icumbi, wasize uvuze kugiye kuneguriraho kuzaba mu munezero mwinshi. Haleluya, haleluya. Nongeye gushima Imana kubw'uyu mwanya mbonye kugira ngo twongere tuganire ku ijambo ry'Imana. Muri kumwe na Pastor Dr. Gakwaya Emmanuel. Turaganira ku ijambo riri mu rwandiko rwa kabiri rwa Timoteyo, igice cya 3:16, aho dusoma ko ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu no kumwemeza ibyaha bye no kumutunganya no kumuhanira gukiranuka. Amen. Izuba ry'abaryinshi akira mu gicucu kiwe. Hano turabona akamaro k'ibyanditswe byera. Akamaro rero ni ibyanditswe byera byandikiwe abizera ko bemera uruhare rukomeye rw'Imana mu myandikire y'ibyanditswe byera, kuko ni nabo iri jambo ibyanditswe byera abihannye, abizera umwami Yesu nibo rireba, bakemera uruhare ibyanditswe byera bifite mu mbaraga no mu buryo ibyo byanditswe byera bitavuguruzwa, ko ari ukuri kandi ko ijambo rifite ubutware bw'Imana. Ijambo ry'Imana rifite ubutware. Dusanga kandi ko Imana ariyo soko y'ibivugwa mu byanditswe byera, mu byanditswe nyine, kuko byari bivuye kuri yo, byari bivuye ku Mana biyobowe n'umwuka wera. Haleluya. Hano kuko twemera yuko ubuhanuzi bwose bwaturutse ku Mana. Hano rero turabona yuko aho wasoma hose mu byanditswe byera, igice cyose wasomamo, usanga ko cyahumetswe, aho ngaho cyahumetswe kandi gifite akamaro ku buryo ubu cyangwa buriya ufite akamaro, kuko bitwereka ukuri kw'ijambo ry'Imana. Icyo ni icya mbere. Ukatwereka ubuyobe dufite, icyo turiho tuyobaho, icyaha turiho dukora, uko turiho dushobora kuba twigometse ku Mana. Ikatwereka kandi uko dushobora gukosora amakosa yacu, kandi ikatwigisha kugira ngo dushobore kubaho ubuzima Imana idushakira, Imana ishaka. Niyo mpamvu byose dusanga ko Imana ariyo soko y'ibivugwa mu byanditswe byera muri Bibiliya, kuko byavuye ku Mana. Bibiliya rero ni ijambo ry'Imana, kuko hariho abavuga ngo Bibiliya irimo ijambo ry'Imana. Ntabwo Bibiliya irimo ijambo ry'Imana, ahubwo Bibiliya ubwayo ni ijambo ry'Imana. Haleluya. Ibyanditswe byera byose rero byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro. Akamaro kabyo ni ukwigisha umuntu. Twabibonye ko bitubwira ukuri kw'ijambo ry'Imana, icyo Imana idushakaho, bikatwereka tuyigomeye, noneho bikadukosora n'amakosa tuba turimo twagezemo, kandi bikatwigisha uburyo twabaho ubuzima Imana ishima, ngo kugira ngo umuntu w'Imana uwo ari we wese wemeye umwami Yesu nk'umwami n'umukiza we, ngo kugira ngo umuntu w'Imana abe ashyitse, abe afite ubwenge buhagije, abe afite ubumenyi buhagije, kumenya Yesu Kristo, kuko kumenya kubaha Imana niko kumenya ubwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Ibyo ngibyo kugira ngo umuntu w'Imana abe ashyitse, afite ibimukwiriye byose kugira ngo akore imirimo myiza yose yaremewe. Ibyanditswe rero by'Imana, ibyanditswe byera bidufasha muri ibyo byose, bikatwereka inzira tugomba kunyuramo, bikatwereka ko tugomba gukurikiza iby'Imana ishaka, kuko iby'Imana ishaka, ijambo ryayo, nibyo byanditswe byera. Uwiteka rero aduhe guhora tureba, dusoma ibyanditswe byera, kuko ari rwo rwandiko umukunzi wacu yatwandikiye. Imana yatwitangiye kugira ngo tuzabane nayo, tujye tumenya ikidushakaho, uko ishaka ko tugenda. Noneho twemere kwiga,
tujye ku birenge byayo twige ibyaha bitwemeje tubyihane, kuko ikiraniro kirakutubabarira, kandi kugira ngo tube dufite ubwenge buhagije kugira ngo dushobore kuyikorera umurimo wayo, imirimo ngo yaturemeye muri Kristo Yesu, imirimo yateguye kuva kera kose. Uwiteka rero abane natwe twese kugira ngo dushobore kujya dusoma ibyanditswe byera bituyobore muri byose, mu izina rya Yesu, amen, amen, amen. yemwe mfite umukunzi umenyera ubuzima, nawe imvura yagwanyica inzuzi zigasendera, umukunzi nahisemo ntabwo yamemukira, arankunda ndabizi.